Kibuza wakurikiranye televiziyo y'u Rwanda ko turimo turaganira n'umuhanzi Kizito Mihigo mu kiganiro Talazmits. Kizito Mihigo, wenda kuba gifungura amateleviziyo yanyu tubabwire ko n'umuhanzi watangiye ari mutoya kuririmba nkuko yabitubwiye mu ntangiriro, nyuma aza no gukomeza mu ishuri rya muzika I Paris mu Bufaransa, kuri ubu akaba ari umuprofeseri nawe wigisha ibya muzika mu gihugu cy'Ububiligi. Mukanya rero Kizito, twaganiraga ku bijyanye n'amakonseri wakoreye hano mu Rwanda, utubwira ko abantu bayagufashije cyane ndetse ko yagenze neza. Ese hariya muri biriya bihugu ubamo, haba mu Faransa cyangwa se mu Bubiligi, ho waba ugira igihe ugakora amakonseri, ese ubona bayitabira gute ugereranyije n'izimaze gukora mu Rwanda? Birumvikana rero ko community rwandese yahariya ntago ari benshi cyane nka hano, ariko barakurikira cyane ku buryo buri mwaka ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere undi nakoraga igitaramo umwaka nari ndi hano, ariko indi myaka niko bigenda. Donc itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere buri mwaka nkoresha concert yitwa Laudate Dominum, no kuvuga dusingize nyagasani cyatini. Iyo konsere rero ikaba irimo indirimbo z'Imana nk'uko nababwiye, zigamije buri gihe guha abantu ubutumwa bw'amahoro, zigamije kubwira abanyarwanda bo hanze ko bashobora kubana, ko bashobora kurenga ibyo twabayemo. Indi konsere nyitanga mu kwezi kwa kane muri cya gihe tuba twibuka abazitsembatsembo muri 94. Donc mu kwezi kwa kane kwa buri mwaka nabwo ntegura konsere yitwa Requiem Eternam, konsere y'indirimbo z'Imana ndetse ikurikirwa na misa yo gusabira abantu bose bitabye Imana. Ubwo iyo nayo ikaba itumiwe abantu bose, kuko ari uburyo bwo kubwira abantu umuhanzi w'umukristu ari bien placé, aba ari afite uburyo yabwira abantu ubutumwa bw'amahoro bugatambuka. Ye umuti byitabirwa bite rero, tugerageza gukora publicity uko dushoboye, dukoresheje internet, dukoresheje amafishe hirya no hino ku hantu abanyarwanda bafite se ama cafe bakunda kujyamo, kuri ambassade se n'ahandi. Donc ibyo bitaramo tugeje kubikora publicity uko bishoboze, ariko hari ikibazo nk'uko nababwiraga kare, abanyarwanda bo hanze haracyari abagitekereza bavuga ngo ese ninde wabiteguye, ese buriya ni umuhutu cyangwa ni umututsi, ugasanga icyo kintu kiracyaba zikiru. Kandi ahubwo aricyo tuba dushaka gukuraho mu butumwa no mu ndirimbo. Donc abantu barabyitabira, navuga ko kugeza nk'ubu konseri y'i Burayi nabonyemo abantu benshi, nabonye nk'abantu 1,200 b'abanyarwanda cyangwa baravanze n'abanyamahanga n'abazungu. Yeah, kubera ko akenshi konseri zibera mu kiliziya, akenshi haba harimo n'abazungu basengera muri izo kiliziya, kiliziya Katolika, donc muri paruwasi basengeramo. Akenshi rero ntabwo wabuze abazungu kuza, ariko abenshi la majorite baba ari abanyarwanda. Navuga rero ko babyitabira de plus en plus, bagenda barushaho kubimenya. Hari nk'abatari babizi bari batuye nko mu Buholandi, mu Faransa, ariko bagenda babimenya noneho kuri ayo matariki bakaza kwifatanya natwe. Ese wenda ayo makonseri, ubundi tumenyereye ko amakonseri arimo ibice bitandukanye, hari igihe iba ari konseri nyine ya kiliziya, cyangwa se akaba konseri yo kwishyuza abantu bakinjira bishyuje no mu bandi no mu yandi madini bakaba bayinjiramo. Ayo makonseri abateye ate? Ngiye ubundi kubera ko icyo mbangamije nk'uko nababwiye ari ugutanga ubutumwa bw'Imana, simba nshaka kubugurisha, ariko mbashaka ko abantu kamem bumva ko byatuvunye mu kubitegura no mu kubikora, hari imbaraga zagiyemo. Niyo mpamvu buri gihe abantu binjirira ubuntu, cyane cyane kuba byabereye mu kiliziya, burya birarushya kwishyuza ku muryango wa kiliziya. Ariko noneho bageramo muri konseri hagati, tugatanga itangazo tukabwira abantu ko abashaka kudufasha batanga uko bifite, umuntu agatanga icyo afite. Akenshi ntabwo baduha amafaranga menshi, ariko byibura ayo baduhaye adufasha kwishyura ibyuma tuba twakoresheje, hanyuma tuba twakoze n'amasidi na DVD tukabigurisha, noneho bigatuma tubasha kurambusha les dépenses nko kwishyura ibyuma bya sonorisation n'ibindi. Urumva rero indirimbo z'Imana ntabwo tuzikoresha nka business, nka showbiz, ariko en même temps dusaba abantu ko bakumva ko hari imbaraga zacu ziba zagiyemo, kugira ngo baparticipe nabo, kugira ngo tubashe gukomeza ibyo bikorwa. Kizito, rero mu ntangiriro cyangwa se nk'uko mwakomeje kugenda mubibona ku mashusho, twakomeje kugenda tubagezaho indirimbo ze z'Imana yagerageje kuririmba, ndetse n'izo aririmba
asabira u Rwanda cyangwa se arata u Rwanda. Tuvuge wenda nko ku ndirimbo yawe Kizito wise ngo akira u Rwanda man. Iriya ndirimbo wayihimije ryari, ese ubutumwa burimo nubuwe? Nubwo birumvikana ko u Rwanda washyiraga amaboko y'Imana, ariko ufite ikindi ibyo warugamije muri yo ni byinshi. Iriya ndirimbo nahimbye mu kwezi kwa kane mu mwaka w'2008 muri ya matariki yo gusabira ufanye kwibuka. Naravugaga rero nti fuka abantu bumva ko ibintu twabaye mu bibabaje, ariko ntibiduherane. Noneho tukumva kisubitse nk'abakristo, tukumva ko duhamagariwe kubana nk'abavandimwe. Akira u Rwanda mani ihoraho rero ni indirimbo irimo inyikirizo yayo iravuga ngo akira u Rwanda mani ihoraho, akira izi mfubyi n'abapfakazi, akira imitima yuzuye intimba, akira abahemu n'abahemukiwe, ubahinduremo abatagatifu. Ni mesaje ishaka kumvikanisha ko nubwo bamwe muri twe bahemutse abandi bagahemukirwa, muri make icy'ingenzi muri ibyo byose ni uko turi abavandimwe Margaret, kandi ko dushobora kongera tukabana mu mahoro. Iyo ndirimbo rero nyine nayihimbye ngira ngo imbwire imitima y'abantu ikibabaye, kuko abantu baracyababaye mu myaka 15 ntabwo ari myinshi cyane, ariko bumve ko nanone hari icyizere cyo kubirenga tukabaho mu mahoro, tukabaho mu rukundo. Reka n'umundi rero dusabe Kizito kuba twicaranye hano atugezeho agace gatoya k'iyi ndirimbo akira u Rwanda mana, hanyuma n'ubundi muraza gukomeza kwikurikirana. Babyeyi bacu bavandimwe mwatubanjirije, mwibuke mudusabire ku Mana ubutaretsa, kugira ngo natwe tuzabe abagabo, kugira ngo natwe tuzabe imfura zibereye Nyagasani n'u Rwanda rwatubyaye. Akira imitima yuzuye urwango n'ubwigomeke, uyihundagazemo uyisesekazemo ubudahemuka, Yesu twiyegereze udutagatifuze tukure. Ntibimperane ubimbuze kuzuza inshingano, icyo jyewe nakwemereye nkivuka gifite n'ababyeyi banjye. Babyeyi bacu bavandimwe mwatubanjirije, mwibuke mudusabire ku Mana ubutaretsa, kugira ngo natwe tuzabe abagabo, kugira ngo natwe tuzabe imfura zibereye Nyagasani n'u Rwanda rwatubyaye.